tayari yes reka nongere ngusuze kandi mwifurize gukomeza kugubwa neza cyane urese mucyeta kwa ibyisi twifurije kugira amahirwe n'ishe ndetse ibyo ukora byose bigene neza atakuri atanu nkuko ubyifuza birumvikana turi ku masaha y'umugoroba turi ku munsi wo kuwa kabiri itariki ni ya 14 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025 muri kano kanyaraho ni mutwemere turebere hamwe ibya makuru mashya yitwa cyane ku rugamba komeje kugenda atigisa ibitangaza amakuru binyuranye ni hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho ibintu byamaze kuba bizamba mu buryo bukomeye cyane by'umwihariko nakubwira ko rwose mu bice bw'ibitandukanye byano muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko umujyi wa Goma ugaraniwe mu buryo bukomeye cyane muri aya masaha y'umugoroba ni mugero ibyiriwe bigaragara ko byamaze kuba bihindura isura mu buryo budasanzwe byiriwe bibera hariya muri uriya mujyi wa Bukavu uherereye muri Kivu y'Amajyepfo ahanafunzwe imihanda by'umwihariko kuza amagingo ikomeje kugenda kigaragara mu mujyi wa Goma ni cyerekeranye n'abakomando kabuhariwe bo mu ngabo za mama 23 bakomeje kugenda bakwirakwizwa mu bice bw'ibitandukanye bihana imbibi n'uyu mujyi wa Goma bikomeje kugenda bitangazwa ko muri uyu mujyi wa Goma wamaze kuba watakwa mu buryo bukomeye cyane n'ingabo z'Uburundi zifatanyije n'urubyiruko rwa Wazalendo hari amakuru kandi akomeje kugenda avuga ko yibyiriwe ku manwa hanaje kuba hagaragara abacanshuro b'abazungu mu mutwe wa Black Water by'umwihariko ngo baje kuba bagaragara mu ndege ya kajugujugo ariko bigatangazwa ko nta kintu bigeze ibakora kuri uyu mujyi wa Goma ariko bigatangazwa ko ngo bari mu bikorwa by'ubutasi byerekeranye ngo n'ibitero bishya bifuza kuba abatangiza kuri uyu mujyi wa Goma ndagenda mbikuriramo 5 kuri 5 ariko kandi ahitwa muri Uvira nago ibintu byoroshye habe na gato muri aya masaha kuko naho geza magingo aho nibiturika bikomeje kugenda byumvikana nk'inguba n'ingabo za kiragi y'u Burundi arizo FDN bizatanga kugenda zikora ibikorwa byo kwigiza inyuma abarwanyi ba mama 23 ndetse banagenda bashumika ibirindiro by'izinyeshyamba za mama 23 bisanzwe biri hafi y'umujyi wa Uvira bari baherutse kuba batangaza ko rongo bari muri gahunda zo kuba bawigarurira byo ndagenda ambikugarukiraho 5 kuri 5 andi makuru akomeye cyane akomeje kugenda agarukwaho na makuru yerekeranye n'uburyo inyeshyamba za FDL kuzamagingo zari zimaze iminsi zihawe itangazo n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu cya Kongo arizo FARDC ni itangazo ryasabaga izi FDL kuba zakwiripotinga zikishyikiriza MONUSCO cyangwa se ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu cya Kongo FARDC. FDL yaje kuba ikorera ubugome bw'indenga kamere ingabo z'u Rwanda RDF by'umwihariko aho yaje kuba itangaza ko rwose RDF ngariyo yanze kuba noneho ibahereza inzira kugira ngo biripotinge kuri MONUSCO ndetse no ku buyobozi bukuru bwa FARDC ngo RDF yimye inzira izi FDL kugira ngo zibashe kuba rero zakwishyikiriza MONUSCO ndetse nayo ibashe kuba yazikiriza igihugu cy'u Rwanda nakagamba gakomeye cyane komeje kugenda bigaragara ko rwose umukino wa politiki komeje kugenda ufata indi ntera hano ku butaka bw'ikigo cya Kongo by'umwihariko bigizwemo uruhare n'izinyeshyamba nimwe kandi Kivu y'Amajyepfo tutarayivaho turagenda tunababwira ko hamaze kuba hirema undi mutwe nyeshyamba mushya waje kuba wimikwaho rero umuyobozi mushya ndetse ubirori byari birimo kugenda byimika uyu mutwe mushya byitabiriwe n'abayobozi bakuru muri izinyeshyamba cyangwa se mu rubyiruko rwa Wazalendo ndagenda mbikuvira imuzi n'umuzingo ndagenda nakubwira ko kandi kwizamagingo genda akigaragara ari byerekeranye n'ubugambanyi uwitwa President Felix Antoine Tshisekedi akomeje kugenda noneho akorerwa n'ibihugu bya hano muri Afrika kuzamagingo byose byamaze kuba noneho bimuterana mu buryo bukomeye cyane ibi kandi bigakurikirwa no kuba uwitwa Joseph Kabila no wabaye president w'igihugu cya Kongo kuva muri 2001 kugeza muri 2019 kuzamagingo bikomeje kugenda bitangazwa ko rwose uyu nguyu yamaze kuba agira i Nairobi muri Kenya aho kuzamagingo anateranyije cyangwa se anayoboye inama yitabiriwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa kiragihugu cya Kongo inama rero turagenda turebera hamwe ibyaje kuba bivugirwamo mu gihe n'ubundi yaje kuba ubwo president cyangwa se uyu Joseph Kabila wabaye president w'igihugu cya Kongo yaramaze imisi ahawe cyangwa se akatiwe igihano cy'urupfu n'urukiko rwa gisirikare rwa hano ku butaka bw'igihugu cya Kongo ni byinshi komishkenda abigaruka kuri aya masaha byerekeranye n'ibyabereye muri Warikare kuri no munsi mu gace ka Kibatongeye kuba hagaragara umuriro ukomeye cyane nyuma y'uko n'ubundi izi Wazalendo zikavuyemo kakongera kakisuzwa n'inyeshyamba za mama 23 hongeye kwaka umuriro mu buryo bukomeye cyane ahitwa muri teritwari ya Warungu by'umwihariko mu gace kanzibira ibirombe byamaze kuba bisibangana mu buryo bukomeye cyane nyuma y'ibi bombe byaje kuba bihitura uragenda nabyo ubimenya 5 kuri 5 biciye muri aya makuru mu buryo burambuye nimwe kandi turagenda turebera hamwe byinshi komishkenda abivugwa noneho ahangaha muri uyu mujyi wa Goma sasa ukomishkenda ugarukwaho cyane bivuga ko ugiye kuba watangirizwaho ibitero byo kubohorwa na leta y'igihugu cya Kongo by'umwihariko President Felix Antoine Tshisekedi murabizi ko rwose yarutse kuba yatangariza urubyiruko ko agiye kuba yakwisubiza iyi migi yombi no mujyi wa Goma ndetse no mujyi wa Bukavu reka byose rero tubive imuzi n'umuzingo
tubibabwire gatanu kuri gatanu mu buryo burambuye, ariko kandi narakubwira ko ukeneye amashusho yerekeranye n'urugamba uburyo indege za drone zikomeje kugenda zirasa abarwanyi ba M23 mu birindiro byabo, ndetse ukeneye no kuba wabona uburyo ingabo z'Uburundi zikomeje kugenda zishushubikanya abarwanyi ba M23. Ibyo byose nahandi waza kuba ubikora, cyangwa se ayo ma video nahandi waza kuba uyakura, usibye kuba wareba aho ngaho umunsi ya video ahandi hirwa comment, uraza kwandika muri comment by'umwihariko urahita ubonamo link iraza kukugeza kuri channel yacu ya WhatsApp ikomeje kugenda icaho ayo mashusho, nurangiza uyikandeho irahita ugera kuri channel yacu ya WhatsApp iriho izo video, nurangiza ukore flow mu gihe cyose uzarushyiraho video yerekeranye n'urugamba uzajya uhita uyibona mu bambere, ndetse no mu gihe waba utabonye amakuru twagiye tubagezaho ngo ubone notification, mu gihe waba warakanze kuri subscribe uhita ubona link mu gihe dushyizeho inkuru ukabasha kuba wayifashisha ureba amakuru tuba tugenda tubagezaho. Kandi nanakwibutsa ko rwose niba tubana utari wakanda kuri subscribe, iki nicyo gihe cyiza cyo kugira ngo ubashe kuba wayikora, kanda kuri subscribe, reba aho ngaho munsi ya video mu ruhande rw'iburyo hari akabuto kanditse akajambo subscribe, gakandeho inshuro yonyine gusa, urahita ubona utundi tujambo turutuntu tuzogera wemeze ko hejuru, ubundi gihe cyose arishyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nazi ubashe kuba wakibona mu bambere, ndetse katurushaho no kujya tubana gatanu kuri gatanu ni mu makuru yose ndetse n'ibiganiro nyuranye tugenda tukugezaho umunsi ku munsi ko bwije ndetse nuko bukeye, n'amaze gukanda subscribe ikaze muri aya makuru akomeje kugenda atigisa ibitangaza amakuru bigiye bitandukanye kuri aya masaha y'umugoroba wo kuri uyu wa kabiri tariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2025 ikaze. Yes, reka twihuse cyane rero nabyo gutinda turebere hamwe noneho ibyerekeranye n'aya makuru ni mu buryo burambuye, ni byinshi komeje kugenda abigarukwaho kuri ubutaka bw'igihugu cya Kongo by'umwihariko, ariko ni mu nyemerere tuhere ahitwa muri uyu mugi wa Bukavu ahiriwe ibikorwa bidasanzwe. Umugi wa Bukavu hamaze kuba hagaragara ibyerekeranye no gufunga imihanda, byanateye abeshi urujijo kuko byakomeje kugenda bitangazwa ko nubwo urimo kugenda ukontrolwa n'inyeshyamba za M23 muri aya masaha, ariko ikomeje kugenda akigaragara ari uko uyu mugi wamaze kuba uzengurukwa noneho n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi arizo FDNB, ndetse zifatanyije n'urubyiruko rwa Wazalendo. Wakibaza ngo byifashe gute rero mu mihanda itandukanye, imihanda ya Bukavu ndetse n'indi mihanda igiye itandukanye yo muri uyu mugi wa Bukavu yiriwe yafunzwe, aho byatangazwa ko irimo kugenda yifashishwa n'ibimodoka by'intambara byagendaga abidepoza ibitwaro karahabutaka mu bice bitandukanye ngo byifuza kuba byatangirizwamo ibitero. Ibingibi kandi byakurikiwe n'ibyabereye mu mugi wa Uvira waje kuba witerekamo abakomando benshi kabuhariwe bo mu ngabo z'igihugu cya Kongo ndetse zifatanyije n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi. Uyu mugi wa Uvira nawo wamaze kuba uzenguruka mu buryo bukomeye cyane, ndetse hakomeje kugenda hagaragara ibyiswe kurasa gukomeje kugenda kurasa mu bice bigiye bitandukanye bihana imbibi n'uyu mugi wa Uvira. Bitangazwa ko rero ari ibice bikomeje kugenda bigaragaramo abarwanyi ba M23 bagenda basunikwa inyuma banagenda bakurwa mu bice bigiye bitandukanye birimo n'uyu mugi wa Bukavu, aho kiza magingo ya makuru komeje kugenda agaruka ariko ibintu rero byamaze kuba bifata indindira muri uriya mugi wa Bukavu, ariko kandi gatangazwa ko atari Bukavu gusa kuko n'umugi wa Goma kuza magingo ya ugaraniwe nyuma yuko n'ubundi ngo waje kuba ugaragaramo iyi ndege iri mu bwoko bwa kajugujugu. Ni indege rero ifite ibirango by'abakomando bo